Muragura, muragura, amandazi ni 100, ari mu buki n'isukari n'amajyani. Inzaho batamitana mwa. Nangahe? Isenga. Nangaha amandazi? Ni 5. Utu tuntu tungana, wagira ngo ni amagi. Nakubwiye ngo ni 5, harimo ubuki, isukari n'amajyane. Ingo. Nangahe nyine? Ni 5, urabikomeye. Ntabwo wasogongeza se? Sogongeza muze. Karindagira, amandazi barasogongeza. Tubwire umuntu. Iyo ngiye kurangura banyongeza 2. Rero ngo umva nyine. ndungukaho ibiceri 2. Ni 100 nyine. Ni 100. Manza unyishure sha, manza unyishure. Nyine umva. Oya, aba Subura ukubona umusore nkanjye koko, nagenda koko nute kwishura? Abahungu b'inaha ndabazi. Si iki gisaza? Bakoragamo bakiruka. Pfunyikiri, tega, tega nkoremo mwishure. Manza unyishure. Tega nkoremo. Ngaha enda. Reka nkoremo. Muze. Sha koko gararyoshye, ntabwo wankofashe. Karindagira, ntabwo njya nkufasha. Umva, umva. N'amajyane n'isukari. Amajyane si ikintu bitanu. Wankofashe muze. Mugende mwikomereze, yamufite andi mwaryohewe sha. Aha twashiriwe, wishinze amandazi sha. Cyamuma ibiceri bipfuye sha. Ntabwo wakubaka urugo mwa. Kamanze mbare ndebe n'amafaranga naba nacuruje. Bariya bana basanga bandyargije. Nayasize he? Nayasize mu mifuka yacitse. Ah, nabi. Ndambitse n'agakoni hasi. Igihe nagendera. Mbe niyicariye aha. N'ubundi nakoze urugendo rurerure. Muzehe we. Bite sha? Uri nzuri muzehe? Amandazi yawe nangahe? Amandazi kuri kwicara impande yayo mbese. Imigati se? Muzehe, ni imigati cyane. Aya mandazi rero harimo ubuki n'amata, amata ya original yo mu ruganda. Ese wadupfunyikiye ahubwo muze? Ni ububenye se cyane imigati? Ni amandazi. Nyine udupfunyikiye. Muzehe, cyane ijombo naka muzehe. Dupfunyikire. Ko muzehe we. Kire ubundi turye. Turarya twito. Wapi? Mu muhanda. Wapi? Mu muhanda. Muzehe, njye kanikuremo ijyanjye. Abantu b'abasore se mugira isoni sha. Muzehe koko, kari dutoya se. Mbega muzehe. Ni matoya. Muzehe yakoze mu bigori. Muzehe, ubwo siko nta Cyane muri sondori. Ariko abana, ngo mu biki? Ni muri sondori. Sondori se ni ibiki? Sondori muzehe, ndabe ndivuga ibintu nzibishijwe. Oya. Muzehe, ngo siko nta Ni mu farini. Yobora amafaranga. Muzehe. Ngo iki? Uri muzehe. Wakwishyura n'ubundi. Ni ikigo ryahari, ngo nta mafaranga ufite. Muzehe, nagiraga ngo mwumve, ubwo urabona ntabwo ibintu ngo mbizi ko abasaza ba kera. Naho munyishure rero nigendere. Muzehe, ndakwishyura ejo bundi. Nyishura. Yanjye nk'ayanjye. Muzehe akumva mbona yihagaze. Mbere kurangaruza. Ni iya 3. Inote ya 3. Niya inote ya 3 ibaho wa mucinya we? Muzehe. Muzehe, ni iya 7 zajemo kabiri izo note. Zisohotse mu kanya ntabyo yari uzi. Muri kumfatiranya. Ngo yuko washaje se? Mbese kajya atakana. Wenda kugaruza nje sha. Don't worry, just they play. Just they play, they play, they play. Keep playing. Amandazi ni 100, harimo ubuki n'isukari. Ibyo byonyine? Mbese Nyine nangahe? Ni 100. Ah, 100 ni menshi, muze. Ubu se aya mandazi 100 ni menshi? Muze, ubu nta nubwo ubona ukuntu nteye koko? Hmm? Ntabwo ubibona koko, muze? Ndi kubibona. Wereka se n'ibindi akubanza. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. Hey. Wakijijisha ugahita umuhereza. Muze, warakoze. Ireshya, ireshya. Tuzahurira muri telefone. Bebe, bebe. Arijyaniye ubuntu. Arijyaniye ubuntu we. Wayi abakobwa ni satani pe. Ayo ncuruje arahagije, kanjye n'imbere mwanyana zimbwa mwe, nzajya ndirirwa ndazenza murimo muri kubunga mu muhanda. None se muze, uri kubona njye nacuruza amandazi? Ngo wagiye ujombamo amakweto n'amatisi, ubu uvuye mu nkumi kandi sha. Reka reka, njye nayo najya nakiri kuyahaye petit frère. Wese wajya. Umva. Ariko ubu njye nawe turasa, umenya ko ndi grand frère wawe. Gira bwangu, fata nawe ujye kuzenza. Fata, abantu Kubera uri bakuru papa, nta kibazo, reka nkubahe. Abantu bakuru baba babufite. Wibeshe uyarye. Sindi ko warumaye abiri se? Angahe? Abiri. Warize wakimaramara. Ayo wanyishyuriye, ayo wayindihiriye se amashuri? Ntabwo ndi kuburana nawe, mugende mujyane. Narangiza turajyana. To mujyane. Bigendere, vibwa agiye mu rwagwa, niko yabaye. Nabundi ayo nkarayese ko ngiye kuyakubita urwarwa, ndayahanenura. Abasaza b'iki gihe rwose, adukubise amandazi. Ubuviye yigiriye mu rwagwa, arayadusigiye. Aka turebe arimo ra yenda no kuyakomorara. Karibu kiriya. Amandazi nangahe? Mubwire. Amandazi se viye yavuze ngo ni 150. Ni 100, ni 100. Eh, hajya yavuze 100. Umusore, ndabugura 100. Turaryoshye utu tuntu, harimo 50 100. Oya. Kigurikira. Munyumvishe twumve. Telefone. Mbwira 100. Nari Nari guhita wumvise uburyo ndikunaga mu mazi. gakomeye, ni nk'amapine ya torotoro. Iki kigoryi, iri rindazi uraryishyura? Iri rindazi uraryishyura? Narishizemo aretse. Se muri gupfa? Ndabibwira papa. Ni kano Wumvise kantu ukuntu mumpaye ari muri karite? gupfa. Oya. Ni nk'umuhondo w'iki. Ari riyese riraryishyura. Amandazi. Mwese mujya mu rubanza. Amandazi yacu ni karite. Ah, umukobwa kari kuyaruhayora. Yawe. Bagupfunyikiye. Rimwe ntabwo dupfunyika. Nakoremo aho gato. Nkoreramo. Anje muri. Yanjye. Nta no kuvuga ngo murakoze. Uyandi. Ngaca rugenda. Ngamba ntabwo nakwita. Ako kanze. Ubuze turagagezayo mwafata mwere. Uriya abantu bakuru. Ahantu usanga nta n'ubwenge bafite. Wasanga yacuruje indobo yuzuye, iyi akaba ari inyuma. Navugaga wowe nonse ubu. Uretse gato. Harya tubiyangahe? Nta na rimwe, ariko urayashyiraho. Reka turye rimwe, sibyo? Reka Oya. tugabane. Oya mani. Kapata iryanjye. Oya, reka tugabane mani, birabireba nabi. Ubwo nanjye iryanjye turarigabana. Eh, naribi naribi. Eh. Ngewe buriya nize ibintu byo kugabanya. Ndahitamo. Nibyo nabagamo ibintu by'imigabane ku Yajya rimwe. Irihe? Kaya ntabwo yangana. Kaya rino ndi kubona ari rinini. Ndafata, ntabwo narifata nanjye ndarya iryanjye ariko. Kuki yose urumyeho? Nyine rimwe ryari rinini riruta irindi. Ni wamaze. Nanjye Rirayangana. Oya. Nanjye ndafata iryanjye. Ngafata irindi. Rigumana. Cyangwa ubundi byose tugaye. Kari wewe mukuru barahonda. Sha. Wowe se kuki waba uri kunye? Ariko Vianney arangura ahantu we. Wagira ngo harimo tangawizi. Baba we, yashyizemo na yahurute. Inyi. Yahurute. Ariya yahurute ni amagi y'abana. Ni amashereka yo mu maberebere. Karindagire. Cyokoza nawe nubwo uri mukuru we, bisa nkaho ubwenge ari nawe. Nta kibazo, yashyizemo n'ikirungu. Igiki? Ikirungu rira. Yashyizemo n'ikirungu, cya kintu bita ikirungurira. Niyo mpamvu yaryoshye. Mbega kano kaba gakozwe mu ntunza. Ariko uri kurya cyane, ntarindi ufata. Uzi ko harimo umwuka mwa. Oya, iyi ni imitsatsi, ni imitsatsi yo mu bigori. Iyi ngo bayikoze uva mu bigori wowe. Nawe birimo. Do. Tatu. Yashonje se w'amazi. Nawe nagufatiranyije na mbere, zana aya mafaranga ya leta. Oya, ni njye hari indobo, ni njyewe uri gucuruza. Musangahe? Uri kureba se, ndi kubona bigeze saa 10:02. Haracyari kare. Niza sangahe? Niza sangahe? Ariko buriya ujya ubona ziriya nyoni ukuntu ziba zimeze. Wajya nizo bari gupakira mu modoka. Inyoni, buriya inyoni ziko ziryana. Warubonye iki? Nari ngize ukozemo irindi. Oya, ntabwo nakoramo n'ijosi. Urashyiraho desa. Kanze tube turatesa. Ndaguma ndi kugucunga. Ngenda ndayacungira umutekano. Ndakuguma muri. Burya bavuga akantu kakiryo, ndayacungira umutekano. Umenye ko ndi mukuru. Ndabizi. Ago ngago uri gushaka guhisha. Ndaza kugucunga. Ndaza kugucunga. Yego. Katereke. Akira. Ure buretse. Ndifate. Tereka. Ntago ndagaguha. Turakomoye tutacuruza. Urakamenye nako nari nkashaka mwa. Hagati natwe turi twakomoye. Nta kibazo. Katerebe ducuruje. Yewe nangahe. Ni rya jana rya wa mukobwa. Turabyereka Vianney tuza kunaza kuza ahubwo sinzi. Ariko ufite andi mu rugo. Turashyiraho ayawe. Turashyiraho ayawe. Amaki? Amafaranga. Urayafite? Ku musego wawe arahari. Iyo washize. Oya. Yayandi wakuye cya cyaha. Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Aha mu byatsi niho mwacuruza. Mandazi twayamaze. Ngaho amafaranga mushire hano. Ntabwo muri kumva ariko. 100 niryo mwacuruza. Ndetse hari harimo ngaho ubundi. Harimo arindwi yose. Bwabyibushye havamo rimwe. Gadaze warone. Garindwi garabyibuha havamo rimwe. Amandazi aradarara. Ni umuntu se, ni igiti, ni ibi. Ko watangaga rimwe senkani, none ko two baduhaye 100 yifatanyije havamo rimwe rikuru. Ariko murabara, muratekereza. Mugende ndabasanga mu rugo. Mwese ko tutavuye hariya. Mugende ndabasanga mu rugo. Bakabwera bwera. Ireza. Ireza. Uvuye mu byana ngo urayamaze ngo uri kuvuga. Uyu munsi nituburara utaha iwanyu. Booty on the beat! Yeah!